Papa na mama. Ukunda papa na mama? Oya, ukunda mama gusa? Mama wenyine? Yego. Naho se papa? Papa ndamukunda. Naho se mama? Mama ndamukunda. Ukunda kurya iki se? Ibiryo. None se ari ihene n'umuntu, ikintu gifite agaciro ni ikihe? Ntacyo nzi. Ntacyo uzi? Ni umuntu. Rimwe kongeraho rimwe se ni kangahe? Ni gatatu. Rimwe kongeraho rimwe ni gatatu. Naho se kabiri kongeraho kabiri ni kangahe? Ni kabiri. Ni kabiri. Wakotoye. Be be be. Bebe azi gusomana. Bebe se nawe na bebe. Kama na mama. Kama mama. Murankunda? Cyane? Murankunda kurusha papa? Koko? Yego sha. Nanjye ndabakunda abana ba. Akira be. Ego ibyo bibizu byose ra. Ego. None se tugende gusura wa mwana. Emma, ndi kumufotora. Wa mwana uramukunda? Ego ko nanjye ndamukunda. Bebe wowe ukunda nde? Mama, ndamufotora wa mwana. Wowe ukunda nde? Naki. Ukunda naki? Ukunda naki? Enjoy.